Haleluya Yesu ashimwe twongeye gushima Imana yacu kuri uyu mugoroba umugoroba mwiza n'umunsi mwiza witeka yaturemeye ngo twishimiremo kandi tunezererwemo kandi turizera neza ko namwe muri amahoro kubera ko Imana nagira abantu bakubutoni ubwo yaturinze namwe yabarinze twese turi amahoro turi bazima turashimira Imana muri byose biyavuga ngo duhore twishima mu byiza no mu bibi duhore twishima kuko ari bwo bushake bwayo bihaba mu byiza haba no mu bibi duhore twishima kubera ko ari bwo bushake bwayo ni Imana ikunda gushimwa ni Imana yo gushimwa kandi mu byukuri na mpamvu yo kutayishima ushobora kureba ibikomeye ku ruhande rumwe ukareba ibibabaje ku ruhande rumwe ariko wareba ibyo ikoze bindi ugasanga ntabwo ufite icyo kwishinja nta nubwo ufite icyo kwiburanya haleluya abagiye bagerageza kwiburanya bayobu nabandi nago bigeze babona umusaruro wabyo ahubwo Imana yarazaga ikabasobanurira noneho byimazeyo ku buryo babona neza yuko ariyo kwizerwa haleluya rero kuri uyu mugoroba nkuko bisanzwe ku munsi wa kabiri kwa kabiri tubana namwe mu ijambo ry'Imana ijambo ribohora ijambo rizura ijambo rirema ijambo rikiza ijambo rikora ibitangaza twizerera mu ijambo ry'Imana haleluya niyo mpamvu tuba dufite n'uwo mwete wo kurigabura no kurisangira na bene data batandukanye kugira ngo turusheho gukomeza kunguka Bibiliya yavuga ngo turi ibyuma bityazanya turi ingingo zigirirana iyo turimo kuryigisha ahangaha ntagari ukuvugira ngo turavuga ngo turari bigisha gusa ahubwo natwe turunguka kurushaho yuko turivuga niko turushaho kuryunguka niko turushaho kurisobanukirwa niko turushaho kubakwa naryo mu buryo bwo mu mwuka haleluya rero uyu mugoroba turakomeza ya nyigisho yacu ivuga kwizera kwizera gushize amanga kwizera kumaramaje kwizera kudafite ikindi kintu kiri inyuma yako Haleluya. Kavugaga yuko uku kwizera nigeze kwabwaga yuko niho hantu nabonye definition muri Bibiliya hasobanura icyo ari cyo kwizera icyo ari cyo niko n'umutwe w'amagambo uvuga ngo kwizera icyo ari cyo ibyitegerezo by'abizera nyakuri. Haleluya. Nuvuga ko kwizera bifite ubusobanuro bwabyo kandi ubwo bifite n'ubusobanuro hari nabizeye iyo mana aribo byitegererezo nawe mwene data ukwiye kuba icyitegererezo mu muryango wawe cy'abantu bizera ukwiye kuba icyitegererezo mu rugo rwawe ukwiye kuba icyitegererezo mu gihugu cyawe ukwiye kuba icyitegererezo mu mugendana mu bo mukorana mu bo mwigana ukaba icyitegererezo nyakuri cy'abizera haleluya kwizera ni ukumenya rwose ibyiringirwa udashidikanya ko bitazaba ni ukwemera yuko iby'Imana ivuze ibyo wiringira ibyo wasengeraga ukizera yuko bizaba bitazabura kuba kandi niko kuduhamiriza ibyo tutareba ko ari by'ukuri kandi ukemera yuko ibintu utarebesha amaso bihari ibyo wumva mu ijambo ry'Imana birahari mwene data ibyo twumva ibyo dusoma ibyo tuvuga birahari nibizima mwene data uko wabyizera byakubera bizima umunsi umwe ukabona bisohoye mu buzima bwawe kandi twavuze yuko inako ijambo ry'Imana riba ritubwana ngo tuvuga ngo niko twavuze ntagaritswe tuvuga ahubwo ni ijambo ry'Imana tuvuga nuko uko kwizera turimo kuvuga gutuma umuntu yemera yuko ibintu yiringiye cyangwa arimo gusaba yamaze kubihabwa yamaze kubyakira ndetse ukanemera yuko ibyo utareba bihari ibyo byose ngo bikomoka mu buryo bwo kumva haleluya kwizera kuzanwa no kumva kandi kumva ijambo rya Kristo uko kumva nako kuzanwa n'iri jambo rya Kristo haleluya niyo mpamvu tuba dufite n'uwo muhate wo kurivuga nuko niwo muhate tunagira wo kurisoma niwo muhate tunagira wo kuryiga nuko twamenye neza yuko uko umuntu aryumva ariko bizana kwizera mu buzima bwe ariko birusha kubaka ubuzima bw'umuntu ariko birusha kumukomeza
ariko birushaho kumufungura amaso y'umwuka, ariko birushaho gufungura amatwi yo mu mwuka, ariko birushaho gutuma hari ahantu ureba abandi badashobora kureba, hari ibyo ubakira abandi badashobora kwakira, hari ibyo umenya abandi badashobora kumenya. Haleluya, kubinyuze mu ijambo rya Kristo. Haleluya. Mwene Data, ndakwifuriza kumenya ijambo rya Kristo, ndakwifuriza kugira inyota yaryo, kugira inyota y'ijambo rya Kristo. Uyu munsi rero turashaka kuvuga ni izihe mpamvu zo kwizera, kubera iki umuntu kwizera, kubera iki kubera yuko hari igihe rimwe na rimwe tuvuga n'ibintu ugasanga umuntu ashobora kwibaza, ariko ubundi ni kubera iki kwizera, kubera iki matwa kwizera, kubera iki kwizera numva bibaye kwizera muri gihe, kubera iki? Haleluya. Kuko ikintu cyose gifite impamvu, ikintu cyose gifite impamvu, gifite inkomoko, gifite n'umusaruro wacyo. Haleluya. Nuva ko uku kwizera hari impamvu ituma tugomba kubikora by'umwihariko. Kuko hari igihe umuntu umwe ashobora kuba akavuga nzajya nisengera, n'ubundi mba numva Imana nta Imana ni Data, Imana ni umubyeyi. Kuko hari abantu benshi baguha bene ibyo bisobanuro bakavuga ariko n'ubundi Imana twese Imana iradukunda, ibyo byanyu muvuga by'agakiza nta mpamvu, ibyo ngibyo muvuga byo gusenga nta mpamvu, ibyo ngibyo muvuga mbega ukumva we arakumvisha yuko Imana ni umubyeyi. Okay, ibyo twese turabizi, Imana ni umubyeyi pe, Imana ni umubyeyi, Imana iradukunda, Imana itwitaho, ariko hari amahame y'uburyo bwo kugendana n'Imana. Haleluya. Niba nawe mu byo ukora byose no mu kazi kawe n'ahantu hose hari amabwiriza, hari amahame, hari ibyo ugenderaho, ntabwo uri umuntu upfa kubaho gutyo gusa ngo uvuge ngo njyewe mbayeho gutyo gusa gutyo, oya ntabwo ariko bimeze. Ahubwo umuntu abaho ashingiye ku mabwiriza ariho, ashingiye ku mahame, ashingiye ku bintu bimwe bigenda biyobora ubuzima bwacu. Haleluya. Iki ni nacyo kibazo rimwe na rimwe usanga abantu benshi bahura nacyo, nuko abantu bamwe ntabwo bashobora kugira bene ubwo buryo bwa discipline. Kuko ibyo ni discipline. Usanga abantu benshi izo discipline batazifite. Umuntu nyine akumva abayeho gusa. Nta kimugenga, nta cyatinya, nta cyo yubaha, nawe yumvira, nyine akabaho gutyo gusa. Rero uko byagenda kose ibyo bintu bikugiraho ingaruka. Bizakugiraho ingaruka byanze bikunze. Rero mu buryo bw'ijambo ry'Imana no mu buryo bwo kubana n'Imana no kugendana nayo, hari ibyo usabwa. Nubwo tuvuga ngo Kristo yarangije byose ku musaraba i Golgota, ariko hari ibyo usabwa. Hari ibyo usabwa kandi bidakomeye, bitakuvunnye, bitakugoye. Rero impamvu zo kwizera nizo tugiye kuvuga kuri uyu mugoroba, Uwiteka akomeze kubana natwe. Impamvu ya mbere yo kwizera, haleluya, impamvu ya mbere yo kwizera nuko binezeza Imana. Haleluya. Nuko binezeza Imana. Kwizera kunezeza Imana. Iyo habonetse umuntu ushobora kwizera Imana, Imana iranezerwa. Haleluya. Niyo mpamvu Bibiliya ivuga nabuze umuntu n'umwe wahagarara mu cyuho kugira ngo nshobore gutabara igihugu cyangwa se nshobore kugirira neza abantu. Nuko hari icyo Imana ikeneye, hari icyo Imana ishaka. Imana irashaka umuntu wahagarara, kandi ivuga ngo irashaka umuntu uhagarara mu cyu, ibishaka umuntu uribuze kugira imyumvire nk'iyayo, uribuze kugira imirebere nk'iyayo, kandi ibyo ngibyo kugira ngo ubigire udafite kwizera ntabwo bishoboka. Haleluya. Rero ikintu cya mbere gikomeye nuko ukwizera kunezeza Imana yacu. Kwizera kunezeza Imana yacu. Rero ndizera ko nta muntu udakeneye kunezeza Imana. Nubwo kenshi hari igihe tuba tuzi yuko kunezeza Imana ni ibikorwa turi buze gukora, ni imirimo turi buze gukora. Nuko jyewe ndibuze kuba nakoze ibikorwa byiza, none ibyo ngibyo bikaba ari byo ngo binezeze Imana. Ibyo nabyo ni byiza, nabyo ugomba kubikora. Haleluya. Ibyo nabyo ni byiza, ugomba kubikora. Ariko ikintu kimwe gikomeye kinezeza Imana, dusome muri ubutumwa bwiza bwandikiwe Abaheburayo, aho twari dusomye igice cyaho cya 11 ku murongo aho twasomye dukomeze ku murongo wa 6. Ariko utizera ntibishoboka ko ayinezeza. Haleluya. Utizera ntibishoboka ko ayinezeza. Umuntu utizera Imana ntabwo bishoboka ko yayinezeza.
ibi ngibi ubushize nabisobanuye ariko turagumya tubisubiremo kubera yuko nicyo tugamije no kwigisha no kandi kwigisha no guhoza kwigisha no guhoza haleluya iyo ubayeho mu buzima buda buvuga ngo jewe nyeneye yuko nabantu banezeza cyangwa no umuntu yanezeza haleluya nuko hari icyo basaba hari icyo basaba kugira ngo bakunezeze cyangwa nawe hari icyo abantu bagusaba kugira ngo banezeze haleluya nuga abanyarwanda bavuga ngo nta uneza rwanda ariko uko bimeze kose keretse iyo baramutse bari abantu babi bari abantu bameze nabi ari abantu badafite umwuka w'Imana nibwo batashobora kunezerwa ariko twese turabizi iyo umuntu atugiriye neza turanezerwa iyo umuntu afite ukuntu akumva akubaha uranezerwa wumva umwishimiye haleluya rero iyi Imana yacu nayo nuko nguko imeze iyo udashobora kuyizera udari umuntu ushobora kuyizera nago bishoboka kwayinezeza nubwo wakora iki ibyo wakora byose bitarimo kuyizera nacyo bimaze kora ko uko twavuze ubushize twavugaga yuko kugira ngo ubwire umuntu ngo uramwubaha kugira ngo ubwire umuntu ngo uramukunda udashobora kumwizera ni ikibazo kuvuga ngo kanaka ndamukunda ariko ariko kumva kwizera imikorere ni ikibazo ariko kumva kwizera kugendana nawe ni ikibazo ariko kumva kwizera ibyo akubwiye ni ikibazo icyo gihe ubumubeshya n'uyu muntu nago umukunda n'uyu muntu nago umwubaha kubera yuko ikintu kimwe gihatse ibyo byose nuko habaho kwizera uwo muntu ni nabyo bibazo rimwe na rimwe usanga bikomeye muri ubu buzima bwacu hano ku isi cyane cyane mu ngo z'abashakanye iki kibazo cyo nkunda kukivuga nacyo kiri mu bibazo ntareka kuvuga mu ngo z'abashakanye ibibazo bihari bikomeye birimo bikomeye bishingiye ku kutizerana haleluya bishingiye ku kutizerana umuntu umwe agasigara abwira umugenzi we yaba umugabo cyangwa umugore ntabwo nkunda ntabwo unkeringa ntabwo unyitaho ntabwo ukora mbega ukumva hari ibintu amusaba gukora ariko ikintu gishingiye muri ibyo byose cyatuma n'umuntu ashobora gukora n'ibyo bintu byose bidafite icyo bimutwaye bitanamugoye nuko habamo kwizerana iyo wizera umuntu ibintu byose yakubwira kubikora birakorohera no kubyumva biroro rero kumana byo n'umwihariko ni ikintu gikomeye mwene data ugifate nk'ihame niba udashobora kwizera Imana ntabwo wayinezeza ugomba kuba mu mutima we harimo kuvuga ngo ngomba kwizera Imana uko byagenda kose ngomba kuyizera byaba bikomeye byaba byoroshye ngomba kuyizera kubera yuko ni na kimwe mu bintu bishobora kuyinezeza ni kimwe mu bintu byayinezeza kandi Imana inezerewe gukora kwayo kubakura aho hafi kugira neza kwayo kubakura aho hafi haleluya Yesu nashimwe cyane ngo kuko uwegera Imana akwiriye kwizera yuko iriho ikagororera abayishaka haleluya umuntu agomba kuba yizera yuko iriho mu gihe ugiye imbere yayo ugomba kuba wizera yuko ihari haleluya ugomba kuba wizera ko ihari ivugana nawe ugomba kuba kandi ngo unizera yuko igororera abayishaka nubwo mu kuyishaka kwawe harimo n'ingororano ugomba kuba unatekereza n'izo ngororano yuko nazo zihari harimo kugororerwa harimo kugirirwa neza harimo gushobora guhabwa ibyo wari urimo usengera cyangwa se ibyo wari urimo usaba haleluya Yesu nashimwe cyane nuko mu buryo bwo kuba umuntu ashobora kwizera Imana binezeza nuko agomba no kuba yizera ko inahari iriho ihari buri hari abantu benshi basenga agasenga mu kigare nibyo twavugaga byo kuba umuntu asenga kubera yuko bagiye ku musozi asenga kubera ko bagiye mu rusengero asenga kubera yuko none byani byo biba bigaragaza ko uyu muntu nagazi ku Imana ihari amenya ko Imana ihari ariko yagiye ku musozi amenya ko Imana ihari ariko yagiye mu rusengero oya ugomba kuba igihe cyose uziko Imana ihari ufite ibintu nabyo bituma n'umuntu adashobora no gukora icyaha haleluya ibintu byo bituma n'umuntu adashobora gukora icyaha nuko igihe cyose uziko Imana iri ihari ikureba niba umuntu ashobora kuvuga ngo
ngiye kwihisha umugore wanjye njye muri hotel njye gusambana nuko hari ubwo buryo bwo kumwihisha kuburyo atari bumenye yuko ibyo wagiye gukora cyangwa se n'umugabo cyangwa umugore wari we wese muri ubwo buryo yabikora ariko reka umubwire mwene data ushobora kwihisha umugenzi wawe muri ubwo buryo ariko Imana ntago bayihisha Imana ntago bayihisha kandi muri ubwo buryo nuko ugira iyi principe ivuga ngo Imana iriho Imana irahari Imana irandeba Imana iranyumva haleluya iyo uzi ko Imana ihari ikureba ugendana nayo ariko kandi nanubwo ari ukwitekereza muri bwa buryo bwo kumva yuko imeze nkaho igucunga oya ugomba kuba ubireba mu rukundo ugomba kubirebamo imbabazi kubera ko Imana indeba igendana nanjye nacyo naba umwanzi wanjye antwari iki haleluya Imana iri mu ruhande rwanjye umubisha wanjye yabandi utekereza Imana yuko ibana nawe igendana nawe ihari mu buryo bwo kukurinda no kukurengera huyirebe mu buryo bwo kugucunga ibyo wakora haleluya ariko iyo umaze kubaho muri ubwo buzima butuma ushobora no kumenya neza yuko iyi Imana iri kumwe nanjye igendana nanjye ntabwo ndi umuntu wo gukora icyaha haleluya Yesu nashimwe cyane kuko ibyo nibyo byatumye Kristo adupfira Kristo buri adupfiriye kugira ngo amareho icyaha yego ariko n'ikintu gikomeye ni ukugira ngo aduhuze na data haleluya nukugira ngo twegereze data nukugira ngo duhuze na data so iyo wegereye data nago wakora amakosa n'abana banyu murabizi iyo muri kumwe nago yakora ibyaha n'abana iyo mwiriranywe nabo nago hari ibintu badakora kubera ko uhari yuri umubyeyi hari ibyo abana badashobora gukora kubera ko uhari bazi ko uhari ariko iyo bazi ngo wasohotse wagiye bashobora gukora ibyo bashaka byose haleluya rero tekereza Imana muri ubwo buryo hanyuma ibyo ngibyo ngo bituma Imana inezerwa kandi Imana inezerwa habamo n'ingororano mwene data haleluya habamo n'ingororano wizere ingororano z'Imana wizere kugirwa neza n'Imana wizere ko Imana iri bukore ibintu bikomeye kubera kuyizera gusa kubera ko wayizeye ikabana nawe igakora ibikomeye haleluya Yesu nashimwe cyane icyakabiri iyimana nuko iyimana uku kwizera iyimana bizana muri twebwe uburyo bwo guhabwa agakiza muri make ni fondasiyo y'agakiza kacu kwizera ni fondasiyo y'agakiza kwizera ni umusingi w'agakiza dufite haleluya niyo mpamvu n'agakiza iyo ugiye umenya bene aya magambo ugiye umenya bene ibi byanditswe niyo mpamvu n'agakiza ntabwo ari ikintu natakaza kubera ko nicyo nubakiyeho none se natakaza gute ikintu nubakiyeho fondasiyo itumye ndiho fondasiyo itumye ngenda fondasiyo itumye mvuga fondasiyo itumye ndiho uko ndiho nuko nizeye Imana mbona agakiza aka gakiza ni fondasiyo y'ubuzima bwanjye ntabwo ari ikintu natakaza hagari ikintu nafata ngo noneho ngo uyu munsi ngo ndakiyambuye bya bindi abantu bakunda kuvuga ngo reka nze niyambura agakiza no nago akwiyambura fondasiyo nago ibaho iyi nzu ndimo ntishobora kuvuga ngo jyewe nago nkiri kuri fondasiyo nago nshaka kuyibaho ntago bishoboka ntago bibaho ntago bibaho kuko icyo gihe niko gusenyuka kwayo haleluya rero ni ikintu gikomeye ko umuntu amenya yuko aka gakiza dufite ni fondasiyo yaturutse mu buryo bwo kwizera kwizerana ni fondasiyo y'agakiza dufite kwizera ni umusingi ukomeye w'agakiza ufite haleluya katusome icyo cyanditswe mu Efeso bice bibiri twari twagisomye ubushize ariko nta kibazo byanditswe bigumya kutwigisha ni nabyo byiza kubera yuko ibyo waruzi ko bivuga wisanga bivuga n'ibindi bikarushaho gutuma ukomera cyane dusome ibice bibiri Abefeso murongo wa munani twari twasomye ubushize mwakijijwe n'ubuntu kubwo kwizera nibyavuye kuri mwe ahubwo ni imano y'Imana haleluya mwakijijwe n'ubuntu kubwo kwizera uko kwizera twizeye Imana niko kwatumye dukizwa niko kwatumye dukizwa uko kwizera ruvuga ko uko kwizera ni fondasiyo yo y'agakiza mfite haleluya ni umusingi w'agakiza kanjye kwizera ninamavu ubushize nabajije ikibazo ni gute noneho uko kwizera umuntu asigara avuga ngo naragutakaje nakwizera ngira ntago ngiye mfite kwizera kwizera kwanjye ni guhagije kwizera kwanjye ntago gukora oya kwizera kwawe icyabuze nuko umenya yuko guhari muri wowe
nuko ukora exercices zako nuko ugumya kwitoza mu buryo bwo kwizera kuko kwizera umuntu abyitoza haleluya Paulo abwira Timoteo akamubwira imyitozo yo mu buryo bw'umubiri imyitozo yo mu buryo bw'umubiri tiyo tujya dukora zira sport Bibiliya yo iravuga ngo nabwo zifite umumaro munini ariko kwitoza ko mu buryo bwo mu mwuka haleluya kwitoza ko mu buryo bwo mu mwuka ngo gufite umumaro munini cyane haleluya nibwo buryo kwizera kwera ko ari igikorwa cyo mu buryo bwo mu mwuka uko urushaho kubyitoza muri wowe urushaho kunezeza Imana kandi uragumya gushika makuru yo fondasiyo uragumya gushika makuru uwo musingi kubera yuko agakiza kwizera n'umusingi w'agakiza dufite haleluya akijwe n'ubuntu kubwo kwizera ntibyavuye kuri mwe abwo n'impano y'Imana ntibyavuye no ku mirimo kugira ngo atagira umuntu wirarira haleluya agakiza ufite gakomoka mu kwizera fondasiyo ikomeye y'agakiza ufite agakiza ufite kubakiye mu kwizera ni nayo mpamvu iyo mba nibaza n'ubuzima bw'abakristo haleluya ubuzima bw'umukristo bushingiye mu kwizera bugomba kuba buri mu buzima bwawe bwa buri munsi imibereho yawe ya buri munsi ikwiye kuba ishingiye mu kwizera haleluya ni mpamvu usanga kwizera ni igikorwa cyiza nyuma ku bakristo usanga ari ibintu biza nyuma niba umuntu yarwaye yumva arwaye ikintu cy'ambere akora ni ukujya kwa muganga ni byiza kwivuza ni byiza kujya kwa muganga ariko wabanje na mbere yo kujya kwa muganga kuko nago birwana ikibazo cy'abakristo benshi ibintu bameze nkaho bifitanye beef bifitanye intambara ntago kwizera gufitanye intambara no kuba najya kwa muganga nago birwana nta kibazo kirimo haleluya byuka mu gitondo niba wumva umutwe ukurya wanze urambura ikiganza ku mutwe uvuge ngo mu izina rya Yesu mu mibyimba y'inkoni Kristo yakubiswe twakize indwara wa mutwe we rekura ubuzima bwanjye ube muzima warakize kuva kera warakize mu izina rya Yesu haleluya ni wumva bidafashe bidakoze okay jya no kwa muganga kwivuze univuze kubera yuko wananiwe kwizera haleluya Yesu nashimwe cyane ariko n'uburyo bwo kuvuga ngo kwizera bigomba kuba ari ibintu bikorwa mu buzima bwacu rero kuba najya kwa muganga ntawo bihuriye no kuba nizeye haleluya ushobora kuba wizeye kuko n'aba baganga kugira ngo bashobore kukuvura ukire nuko nabo bizera byose bifitanye isano nuko nabo bizera Bibiliya ivuga ngo mwizere Imana mwizere n'abagaragu banjye b'abahanuzi haleluya aba bahanuzi nigeze kubisobanura ndababwira n'aba bahanuzi n'abaganga ubwabo n'abahanuzi b'Uwiteka muri domaine y'ubuganga haleluya buri hantu hose Imana ya mu buzima bwacu muri area y'ubuzima bwacu iyo ariyo yose harimo umuhanuzi harimo umuntu wanura ku buzima bwawe n'umuganga ugomba kuba umwizera nk'umwanuzi w'ubuzima bwawe niba ugiye wafashe icyemezo cyo kujyayo mwizere ibyo akubwira ubyizere kenshi nubwo n'abaganga babemera baba bajya kwa muganga ariko kumva aravuga n'abaganga bahari ya ntacyo bamaze n'abaganga wese urumva uri bubeho gutse uzakira gute ntiwizera Imana ngo uhagarare uvuge ngo nizeye Imana ko iri bunyizi y'indwara ntiwizera n'abaganga ufite ikibazo gikomeye kwizera mbega n'ibibazo kuri wowe haleluya ariko ibyo bintu byombi ugomba kuba ubihuza ugashobora kubona ubuzima bwawe bugenda neza haleluya kubera yuko uko kwizera impamvu tuvuga yuko ari fondasiyo y'agakiza dufite nuko niyo ubwo igihe twatura igihe dukizwa nuko tuvuga ngo ni watuza akanwa kawe ukizeza umutima wawe yuko Kristo ari umwana w'Imana kandi Imana yamuzuye mu bapfuye ngo icyo gihe ubarwaho gukizwa icyo gihe ubukijwe biva ko gukizwa kwawe bishingiye ku kwizera haleluya so uku kwizera niyo fondasiyo y'agakiza utunze rero kwizera ubigira ikintu gikomeye mwene data ubigira ikintu gikomeye mu buzima bwawe kubera ko iyo hatarimo kwizera ni ibibazo bikomeye
n'agakiza wagatakaza. Niyo mpamvu usanga n'abantu bamwe bavuga nakiyambura, niyo mpamvu usanga abantu bamwe batekereza yuko agakiza ari ikintu natandukana nacyo. Oya, ni ikintu nakiriye mu buryo bwo kwizera, kandi ngomba gukomeza kubaho muri ubwo buryo bwo kwizera kugira ngo nako gakiza nkomeze kukubaka mu buzima bwanjye, gakomeze kuramba mu buzima bwanjye, gakomeze gukora gukomera mu buzima bwanjye. Haleluya, Yesu nashimwe cyane. Icya gatatu nuko kwizera kuzana kumenya umugambi w'Imana. Mugambi w'Imana ku buzima bwacu. Haleluya. Igihe cyose utarasobanukirwa umugambi w'Imana ku buzima bwawe, uhora mu ntambara, uhora muri struggle, uhora mu ntonganya, uhora mu bibazo, uhora uhanganye n'abantu kubera yuko utazi icyo Imana ishaka ku buzima bwawe. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Iyo wamenye icyo Imana ishaka mu buzima bwawe, umugambi w'Imana ku buzima bwawe, uyu mugambi bwawe urakuyobora, utuma ugendera mu nzira z'Imana, utuma unezerwa, utuma ugira amahoro, nta muntu mwongera kugongana, kubera ko umugambi w'Imana ku buzima bwawe n'uwawe wenyine. N'abandi bagiye bafite umugambi wabo, na buri wese afite umugambi w'Imana ku buzima bwe. Ushobora kuvuga uti se ko wowe ubwiriza ubutumwa bwiza, n'undi akaba abwiriza ubutumwa bwiza, wenda akaba ari umugambi w'Imana ku buzima bwanyu mwembi. Bitandukanira hehe? Haleluya. Bitandukaniye mu buryo tubikora. Bitandukaniye mu buryo tubikora. Uburyo mvuga ubutumwa bwiza ntagaribwo kanaka buvugamo. Ni ibintu bigiye bitandukanye kubera yuko Imana ifite ubwo buhanga bwinshi, ifite ubwo bumenyi bwose. Niyo mpamvu irivuga yuko turi ingingo zigirirana. Hari ibyo washobora gukora, hari ibyo ntashobora gukora. Haleluya. Hari umuntu ushobora kuvuga ubutumwa bwiza akumva atacyaha, akumva atahanura, akumva atagira ikindi kintu akoma ngo adakoma rutenderi, ahubwo akavuga jyewe nzajya nivugira Kristo gusa. Oya, haleluya. Buri wese afite uburyo yahawe ubwo butumwa bwiza, uburyo buvuga. Haleluya. Niyo mpamvu umuntu umwe abuvuga ugasanga arimo kubuhanuriramo, undi akabuvugiramo ugasanga we ni uburyo bwo kugira ngo abantu bihane gusa. Nyine ni uburyo bugiye butandukanye, ariko uwo mugabura wabyo n'umwe n'Uwiteka Umwami Imana. Ubikoresha n'umwe n'Umwuka Wera twese uri muri twebwe. Ariko ikintu gikomeye ni uko umuntu yasobanukirwa umugambi w'Imana. Ariko ubu buryo bwo kumenya umugambi w'Imana, ngo kwizera nuko byazana kumenya umugambi w'Imana. Haleluya. Reka dusome itangiriro twumve umuntu nk'Aburahamu Imana yatoranije kera kubwo umugambi wayo. Uwo Aburahamu akaba nitwa ngo sogokuruzaho kwizera. Niwe sogokuruzaho kwizera muri babandi b'ibyitegererezo dufite mu buryo bwo kwizera. Abaheburayo bavuga mu gice cya 11, nuko uyu nguyu Aburahamu niwe uri hejuru ya bose, niwe sogokuruzaho kwizera. Haleluya. Niwe uhatse uko kwizera, niwe wa mbere wabanje kubana n'Imana mu buryo bwo kwizera. Haleluya. Bice 12 tangiriro. Uwiteka ategeka Aburahamu ati, va mu gihugu cyanyu usige umuryango wanyu n'inzu ya so ujye mu gihugu nzakwereka. Haleluya. Ayo ni amabwiriza Imana itanze kuri Aburahamu. Ariko kandi hano baranavuga yuko ari itegeko. Uwiteka ategeka Aburahamu, ni itegeko Imana yari imutegetse. Haleluya. Nzaguhindura ubwoko bukomeye, nzaguha umugisha, nzogeza izina ryawe, uzabe umugisha. Yesu nashimwe cyane. N'ubu buryo bwo kwakira itegeko, none se n'abantu babwirwa itegeko ntibaryubahirize? Hari abantu babwirwa amategeko ntibayubahirize? Haleluya. No muri ibi bihe tuba twumva abantu abo bafashe bagafunga kubera kutubahiriza amabwiriza ya COVID-19. Ni ukubera iki? Ni ukubera yuko abantu bamwe bashobora kumva amabwiriza cyangwa amategeko bakayubahiriza, ariko abandi ntibayubahirize. Birashoboka. Ariko Aburahamu ngo Imana imutegetse arabyumva, arabyemera. Haleluya. Ariko iranamusezeranya yamubwira, nzaguhindura ubwoko bukomeye. Kubera iki? Kubera yuko twavuze yuko iyo harimo kwizera habamo n'ingororano. Iyo umuntu yizeye Imana ahabamo n'ingororano. Iyo Aburahamu ananirwa kwizera iri tegeko, kwemera iri tegeko, ntago yari guhindurwa ubwoko bukomeye, ntago yari guhabwa umugisha, ntago yari kogezwa izina ngo abe umugisha. Uyu munsi ntago tuba tumuvuga. Ntacyo tuba tumuvuga, tuba tumuvugaho iki? Ntacyo.
kubera yuko yaba yarananiwe kwizera Imana nabwo twaba tumuvuga ariko impamvu ibi byose bimuvugwaho nuko yashoboye kwizera Imana haleluya kandi nzaha umugisha abakwifuriza umugisha kandi uzakuvuma nzamuvuma kandi muri wowe nimo imiryango yose yo mwisi izaherwa umugisha umva ku murongo wa kane niho tugendereye haleluya Aburahamu aragenda nkuko Uwiteka yamutegetse Loti ajyana nawe ubwo yavaga I Harani Aburahamu yari amaze imyaka 75 avutse haleluya ariko uyu mugabo yari igitangaza bene data uyu mugabo yari igitangaza buriya ukuntu duteye iyo umaze kugera mu myaka nka 45 ukabakaba hejo aho ngoza 50 kuzamura ntabwo ubukiri umuntu buryo utegekwa ngo wumve wapi ubusanga harimo za logique nyinshi harimo gusobanuza harimo niyo mpamvu burya kenshi usanga urubyiruko kenshi kurukoresha byoroha niyo abantu batari beza bashatse gukoresha urubyiruko nyine biraboroya kubera ko urubyiruko icyo umubwiye acyumva vuba agikora vuba ariko icyo navugaga iyo umaze kujya hejuru muri iyo myaka kugira ngo upfe kumva ibintu byose ntago byoroshye haleluya Yesu nashimwe cyane rubyiruko nshuti zanjye nkunda urubyiruko cyane mujye mwumvira yego ni byiza ariko ibirimo amakosa ibirimo amafuti mujye mu byanga mu izina rya Yesu mwemere ikintu cyose kiri kizima kizabazanira inyungu kizabazanira guhembwa kizabazanira kubona umusaruro w'ibyo mwakoze haleluya Yesu nashimwe cyane kandi uwo musaruro ugaragara mu bikorwa byiza ugaragara mu bikorwa byiza umuntu yaba yakoze haleluya nuva ko rero icyo navugaga uyu mugabo ngo yaramaze kugira imyaka 75 imana imutegetse aremera ngo aragenda haleluya imana imutegetse aremera aragenda ariko arahambwira kugira ngo umuntu nkaburama ashobore kumenya uyu mugambi w'imana ifite ku buzima bwe wo kumuha gakondo wo kumuha umugisha wo kumugira umuntu ukomeye mu isi wo kumuhindura umunyamugisha wo gukora ibintu bikomeye bavuze ku murongo wa kabiri n'uwa gatatu nuko uyu muntu aba yashoboye kwizera Imana haleluya Yesu nashimwe cyane ibyo nibyo turimo kuvuga byinjiza umuntu mu mugambi w'Imana byinjiza umuntu mu gukora kw'Imana muri gahunda z'Imana mu migambi y'Imana yagambire kuva kera ko tuyigenderamo haleluya kuko ngo ni imirimo myiza Uwiteka yagambire kuva kera ko tuyigenderamo rero hari imigambi y'Imana hari ubuzima Imana igambiriye gukora hari ibyigambiriye gukora mu buzima bwawe hari umugambi ukomeye mu buzima bwawe ariko kugira ngo ushobore kuwumva no kuwusingira no kuwinjiramo nuko ugomba kuba uri umuntu ushobora kwizera Imana haleluya nuko uri umuntu ushobora kwizera Imana yavuga ntugire logique zindi uvuga avuga okay ubwo ari Imana ibivuze ngiye ndabikora ubwo ari Imana ibivuze ndagenda ugasigara umeze nka Aburahamu uyu nguyu kubera ko Imana yamubwiye ko agenda aragenda niyo mpamvu uyu munsi twasogokuruzaho kwizera kubera ko ngo n'uwo munsi yagiye ngo byamuhwanyirijwe no gukiranuka haleluya kubera ko aho yakomoka kwa tera babaga mu bigirwamana ariko umunsi yemeye kwizera Imana ngo bihita bihwana no gukiranuka haleluya nuva ko no mu buryo bwo kwizera Imana turushaho gukiranuka turushaho gukiranuka mu izina rya Yesu rero kwizera Imana ni ibintu bikomeye mwene data ubifate nk'ibintu bihambaye ubifate nk'umusingi w'ubuzima bwawe ubifate nk'umusingi w'agakiza kawe kugira ngo ushobore kubaho neza nuko ushobora kuba uri umuntu wizera Imana ukayinezeza ukagenda mu nzira zayo ugashobora no kumenya umugambi w'Imana ku buzima bwawe iyo usomye muri Matayo ibice byawo 14 ku murongo wa 18 na 20 kugeza kuri 22 ntabwo turi wasome muze kwisomera ariko tubona Yesu asanze Petero na bene wabo barimo kuroba bari ku nyanja bari kuroba arangije ngo arababwira ngo munkurikire njyewe nzabahindura abarobyi b'abantu haleluya munkurikire nzabahindura abarobyi b'abantu yamubwire mwene data uyu munsi Petero iyo atumvira Kristo nizere Kristo umwana w'Imana ngo ahaguruke amukurikire Petero ntabwo tuba tumuvuga abarapfiriye ku nyanja wenda abavugwa na bene wabo mu buryo bw'inyanja no kuroba n'ibindi nta kintu na kimwe kiba gituma tumuvuga twebwe uyu munsi
kumumenya kwanje nawe nuko yizeye Kristo akamwinjiza mu mugambi ukomeye wo kuroba abantu b'Imana. Kandi yabagaho ngaho ngo aroba amafi rimwe na rimwe ngo akayabura ubundi akayabona nyine agahora muri ubwo buzima nibwo abarobyi babamo n'ubwo buzima rimwe barayabona ubundi bakayabura. Ejo ndi harabona bonye banatwetse kuri televiziyo mana yanjye amafi yabo yapfuye yapfiriye mu mazi ngo yazize gazi. Haleluya. Byarambabaje cyane kubera yuko ni igihombo gikomeye. Igihombo gikomeye ku musaruro bari biteze. Haleluya. Ariko uko arushaho kwizera Imana yakora ibirenze ibyo ngibyo yabaha n'undi musaruro urenze uwo nguwo. Haleluya. Kubwo kwizera Imana. Petero rero na bene wabo ngo bizera Kristo baramukurikira. Bamukurikiye abaha yabahaye uyu yababwiye ngo byuko azabahindura abarobyi b'abantu. Uyu munsi Petero turamuvuga kubera yuko yahindutse umurobyi w'abantu. Umunsi wa Pentecote. Ku munsi wa Pentecote mu bice bibiri by'ibyakozwe n'intumwa. Petero ngo bamaze kuzura umwuka wera ibintu ibindi bavuze mu ndimi nshya ngo aramanuka kubera ko babaga mu cyumba cyo hejuru. Haleluya. Aho Yesu Kristo yari yabwiye ngo bazamutegerereze. Arangije ngo aramanuka aza hasi abwira abanyamahanga n'abayuda bene wabo uwo munsi hihana abantu ibihumbi bitatu. Ibintu ibihumbi bitatu birakizwa uwo munsi. Yinjira mu mugambi w'Imana wo kuroba abantu atangira kuroba abantu uwo munsi. Haleluya. Mwene data ukeneye ko kwizera kuganza mu buzima bwawe kugira ngo kukwinjize mu mugambi w'Imana, kukwinjize mu cy'Imana igambiriye gukora mu buzima bwawe. Yesu nashimwe cyane. Turacyakomeza tugeze ku kintu ku cya gatatu. Cya gatatu, kwizera kuzana kunesha no gutsinda mu buzima bwacu. Kwizera, iyo harimo kwizera mu buzima bwacu, wizere ngo ufite ubutsinzi mu izina rya Yesu. Niba harimo kwizera muri wo, umenye ngo uranesha byanze bikunze. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Kubera iki? Kubera yuko mu kwizera turatsinda, mu kwizera turanesha, turabatsinzi no kurushaho ku bwa Kristo twizeye. Haleluya. Turabatsinzi no kurushaho ku bwa Kristo twizeye. Kadusome Abagalatiya. Urwandiko Pawulo yandikiye Abagalatiya. Soma ibice byawo bibiri. Duhere ku murongo wa 15. Dore twebweho twavutse turi Abayuda ntituri abanyabyaha bo mu banyamahanga. Amwumva Pawulo ko nguko niko abavuga rwose yiyemera. Twebwe twavutse turi Abayuda ntituri abanyabyaha bo mu banyamahanga. Kubera ko yarabizi yuko bavutse mu Bayuda aho ngaho mu Baheburayo ari ubwoko bw'Imana, ntabwo bo bavuka mu banyamahanga ari bo banyabyaha b'abanyabyaha, kuko abanyamahanga bari abanyabyaha. Haleluya. Ariko Kristo yatugiriye neza Mana we. Yesu Kristo niyo mpamvu mukunda, niyo mpamvu nazareka kumuvuga, kubera ko Kristo yakoze ibikomeye mu buzima bwacu. Mu banyamahanga rega wari urimo nanjye, natwe twarimo, natwe twari turimo mu Rwanda naho n'abanyamahanga. Haleluya. Abanyamahanga bari abaturanyi babo, babaga barimo za Siriya, habaga harimo za Mana yanjye. Imana yo mu ijuru ihabwa icyubahiro kubera ko yadukuye kwitwa abanyamahanga tukitwa abana bayo ku bwa Kristo umwana wayo. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Natwe dufite uburyo twakwirata. Twirata agakiza dufite ku bwa Kristo Yesu. Nyamara tumenye yuko umuntu adatsindishizwa n'imirimo itegetswe n'amategeko, ahubwo atsindishizwa no kwizera Yesu Kristo. Haleluya. Gutsinda, ubu buryo arimo kuvuga bwo gutsinda, nuko impamvu bo batari abanyabyaha ni ukubera ko ngo ari Abayuda. Nyine nta rubanza bafite imbere y'Imana kubera ko ntago ari abanyabyaha, nta byaha bafite. Haleluya. Ariko noneho ngo yaje kumenya neza muri cya gihe yaba amaze kwizera Kristo. Kuko iyo tumaze kwizera Kristo harimo ibintu byinshi, nubwo agiye nagiye ntondekanya bingahe, ariko ni byinshi. Haleluya. Ni byinshi mwene data. We yari amaze kumenya yuko kuva amaze kumwizera byonyine byatumye hari ubumenyi agira. Haleluya. Nuvuga ko no kwizera bituma hari ubumenyi ugira, hari ubumenyi buza, hari ubwenge buza kubera kwizera. Mu kwizera hari ubwenge twakira, hari ubumenyi,
harugwishurwa harugusobanukirwa. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Ngo nyamara tumenye yuko umuntu adatsindishizwa n'imirimo itegetswe yo mu mategeko, ahubwo atsindishizwa no kwizera Yesu Kristo. Dore ndetse natwe twizeye Kristo Yesu kugira ngo dutsindishirizwe no kumwizera bitavuye ku mirimo itegetswe. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Rero hariho ubwo buryo bwo gushobora kubaho mu buzima butsindishirijwe, ugatsinda hejuru y'icyaha. Angaha ni ibyaha barimo kuvuga. Angaha hano Pawulo yavugaga ni icyaha, ni mu buryo bw'icyaha. Haleluya. Kuko iyi mirimo y'amategeko yabaga ivuga ntugakore ibi, ntuzasambane, ntimukibe, ntimukice, ibyo byose ayo ni amategeko. Noneho iyo washoboye gukora ayo mategeko ukayakora neza, ntiwibe, ntusambane, ntugire gute, nuko icyo gihe watsindishirijwe n'iyo mirimo itegetswe n'amategeko. Haleluya. Ariko Pawulo yaje kumenya ngo amenya yuko hariho uburyo bwo gutsinda no kunesha udatsindishirijwe n'ayo mategeko, ahubwo utsindishijwe no kwizera Kristo umwana w'Imana. Haleluya. Kuko uku kwizera Kristo nibyo byatumye duhinduka abakiranutsi, nibyo biduha kapasite, nibyo biduha imbaraga zo gutsinda icyaha. Haleluya. Ni kubwa Kristo Yesu, ni kubwa Kristo duhinduka abakiranutsi, ni kubwa Kristo turi abatsinzi no kurushaho, ni kubwa Kristo ntashobora gukora icyaha, ni kubwa Kristo ntabwo ari kubwanjye Hasani, ntabwo ari kubwanjye, kubwa kamere yanjye, mana yanjye, rero mbwire, kubwa kamere yacu ngo twara abanyabyaha nk'abandi bose. Haleluya. Niyo mpamvu wumva n'umuntu avuga nakwiyambura akagakiza, ambwiye niwiyambura akagakiza ibyo washoboraga gutsinda bizagutsinda. Nuramuka ukoze amakosa yo kukiyambura gusa, kukiyambura kandi ushobora kukiyambura, kuko buriya nta n'umuntu wagukura mu gakiza, nta n'uwakakwambura, ariko wowe ubwawe kubera ko byabaye mu kwize ushobora kukiyambura ukavuga jyewe ndakanze ndakaretse. Ni wowe wenyine wakikura, nta muntu wagukura mu gakiza, na ariko ni wowe wenyine, wowe wenyine wakikuramo, kuko wowe mu kwizera wakinjiyemo, mu kwizera wakinjiyemo, uretse uku kwizera wagasohokamo. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Pawulo rero akavuga yuko yamenye neza yuko umuntu ashobora gutsindishizwa no kwizera. Haleluya. Va ku kwizera kuduhesha gutsinda, kwizera kudisha kunesha. Haleluya. Mwene data, umaze igihe urwana n'icyaha, izere ko Kristo yagutsindishirije, uri umukiranutsi, nubyizere uzatangira kubona udomina hejuru y'icyaha. Haleluya. Iryo ni ibanga, n'ubwenge gusa, n'ibintu bidakomeye, n'ibintu byoroshye, ariko uko urushijeho kumenya yuko kubera ko Kristo yatsindishirije akampindura umukiranutsi, icyaha cyaratsinzwe muri jyewe. Icyo gihe nibwo ushobora gutsinda, nibwo ushobora kunesha. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Rero wumve yuko kwizera Imana, kwizera Kristo umwana wayo, biduhesha uburyo bwo gutsinda, biduhesha uburyo bwo kunesha. Haleluya. Nyamara tumenye yuko umuntu adatsindishizwa n'imirimo itegetswe n'amategeko, ahubwo atsindishizwa no kwizera Kristo. Dore ndetse natwe twizeye Kristo Yesu kugira ngo dutsindishizwe no kumwizera bitavuye ku mirimo itegetswe n'amategeko, kuko ari nta muntu uzatsindishizwa n'imirimo itegetswe n'amategeko. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Mwene data, zahora urwana no kuvuga ngo jyewe nditwararika, ndibombarika, ambwire. Hari abo tuganira ukumva arimo arakubwira ngo jyewe ngo ubungubu rwose ngo ntago najya mu kabari, sinakwinjira mu kabari, cyangwa nakwinjira kubera ko ninjiyeyo nshobora kongera kunywa inzoga. Rero mbwire, niba ukiri muri ubwo bubata, ubwo ni ubwo bubata ubwabwo. Kwe kubura umuntu winjira no mu kabari ukareba n'ukuntu bazinywa, ariko iyo nyota yararangiye, iyo nyota yadushizemo, tujya tukareba ukuntu bazinywa. Kera twebwe nkanjye kera nakundaga rikeri, ariko uyu munsi iyo nyota ya rikeri ntabwo nagira, ntayo mfite kubera yuko Kristo yamazemo iyo nyota. Nubwo najya mu kabari inshuro zingahe, nubwo najyayo inshuro zirenze izo utekereza, ntabwo byatuma nywa inzoga. Haleluya. Kubera yuko hari icyo namenye, hari icyo nizeye. Haleluya. Rero utsindishwa no kwizera, ntabwo utsindishirizwa no uko wirinze kujyayo,
ayo ni amategeko huko noyirinda kujya umunsi uzajyayo we uzasanga zaryoshye munsi uzinjirayo kubera ko urahatinya ntubara kwinjira munsi uzinjirayo uzahurayo n'umwagenti wa satani yazanye adiproyinze ahita gukumbuza byera ahita gukumbuza ikonje uzisanga wazinyowe byarangiye kubera yuko nagufite ikigukingira icyagukingiraga ni ugutinya kujyayo none wagiyeyo warenze ku mategeko ubwo warenze ku mategeko rero hagararaka kubone haleluya ariko turi hejuru y'ayo mategeko turi hejuru y'iyo mirimo haleluya turi hejuru y'imirimo ku bwa Kristo kubwo kwizera Kristo ni Kristo twizeye ni utuma tudashobora gukora ibyo twakoraga ni Kristo twizeye utuma tudashobora kubaho mu buzima twabagamo haleluya kumusi turabirira tugasanga ari umwanda nibyo Paul avuga ngo byari ndamu yanjye sige mbireba nk'amase sige mbireba nk'igihombo byari ndamu haleluya cyabaga ari ndamu kenge ibyo byose ayo manyanga yose yabagarimo n'ukuntu abantu bayungukiramo yabagarimo indamu Yesu nashimwe cyane rero mu buryo bwo kwizera Kristo wizere gutsindishirizwa wizere kurenga ahantu wizere kunesha ibyakuneshaga wizere manyanga nago nzu buryo nabisobanura ariko mwuka wera w'Imana twahawe nk'umufasha nk'umujyanama nk'umwigisha akwigisha ibirenze ibyo mvuze agusobanura ibirenze ibyo mvuze akumenyesha ibirenze ibyo mvuze mu izina rya Yesu kubera ko no mu buryo bwa kamere hagiye tubivuga umuntu akabyumva mu buryo bwa kamere ye haleluya akabyumva mu buryo bwa kamere ariko reka mwuka wera akwigishe mwuka wera gufashe akwigishe kurushaho mu izina rya Yesu Yesu nashimwe cyane adusore ukuri iki cyanditswe muri kuri ubu buryo bwo kwizera muzana gutsinda reka dusome urwandiko rwa Yohana urwandiko ndarukunda cyane urwandiko rwa mbere rwa Yohana ibice bitanu dusome duhereye ku murongo waho wa kane kuko icyabyawe n'Imana cyose kinesha iby'isi kandi uko niko kunesha kwanesheje iby'isi no kwizera kwacu haleluya uko kwizera kwacu nukuri ni uburyo twizeye Kristo akaduhesha kunesha iby'isi kubera yuko tumwizeye aya ya tumwizeye ngo twa byatumye twitwa ko tuvutse ubwa kabiri kumwizera gusa kumwizera nibyo byaduhesheje kuvuka ubwa kabiri tubyarwa n'Imana muri ubwo buryo bwo kuvuka ubwa kabiri ubwo buryo bwo kuvuka ubwa kabiri nibwo bwaduhesheje kubyarwa n'Imana kandi ngo icyabyawe n'Imana cyose kinesha isi haleluya nuva ko hari ibintu utazanesha mu gihe utarasobanukirwa ubu buryo haleluya ntabwo turimo kuvuga gusa kuri babandi batarakizwa ni byiza ko babyumva nabo ariko reka mwe mwene data aya magambo turimo turayavugana n'abantu bakijijwe bitwa ko bafite agakiza kubera yuko hari abantu birirwa barwana n'ibyo bintu byose tumaze kuvuga kubera iki kubera ko ntabwo bafite uko gusobanukirwa ntabwo bafite uko guhishurirwa yuko jyewe nabyawe n'Imana mu buryo bwo kwizera nizeye Kristo amesha kubyarwa n'Imana ariko kuvuka ubwa kabiri birikavuga ngo iyo turi muri Kristo Yesu ibyakira biba bishize haleluya iyo turi muri Kristo Yesu ibyakira biba bishize tuba tubaye ibyaremwe bishya haleluya tatuba ibyaremwe bishya ubu bayi cyaremwe gishya ibyakera bishize byibyaha biba bishize no kubigendamo biba bishya cyo kugenda mu nzira nziza mu nzira zitunganye mu nzira z'abakiranutsi haleluya kubera yuko Kristo nizeye yamesheje kubyarwa n'Imana cyabyawe n'Imana cyose kinesha isi ntangira kugenda ndomina ibyo byose by'isi haleluya iby'isi buryo tuvuga iby'isi ni byinshi ntabwo twabirondora muri uyu mwanya ariko nibura urebemo n'umugo buryo bw'icyaha kuko icyaha ni ikisi buryo haleluya Yesu nashimwe cyane ku murongo wa gatanu ninde unesha iby'isi ninde ushobora kubinesha ngo keretse uwizera yuko Yesu ari umwana w'Imana haleluya umuntu ushobora kunesha iby'isi nuko ari umuntu ni wa muntu ushobora kwizera yuko Yesu ari umwana w'Imana kandi uwo nguwo wizeye ko Yesu ari umwana w'Imana ni nawe uvuka ubwa kabiri ni nawe uhabwa kubyarwa n'Imana kubera kwizera Kristo umwana w'Imana oh rima sete rebroko tala makatele mu izina rya Kristo Yesu wakire ubuntu bw'Imana wakire kugirirwa neza n'Imana wakire mu izina rya Yesu uri umuntu udasanzwe
uri umuntu udasanzwe kubera ko wabyawe n'Imana, uri umuntu udasanzwe kubwo kwizera Kristo, washushanyijwe na Kristo umwana wayo. Haleluya, uri umuntu udasanzwe, warimwe mu buryo budasanzwe. Haleluya, uri umuntu wo kubaho mu buryo budasanzwe kandi kubera ko uri udasanzwe. Yesu nashimwe cyane. Haleluya, haleluya, Yesu ashimwe. Hanyuma hasi akavuga ngo uwo niwe ushobora kunesha iby'isi, n'uwizera yuko Yesu ari umwana w'Imana. Haleluya, Yesu ashimwe cyane. Reka dukomeze ku cya gatanu. Kwizera gusunika Imana gukora. Haleluya, buriya Imana yego irakora, itugirira neza. Bibiliya bivusobanuye ikavuga neza, ivuga yuko Imana igirira ivubira imvura ababi n'abeza. Haleluya, Imana ivubira ababi imvura n'abeza, kubera ko Imana ni umubyeyi, Imana ni data, Imana ni umubyeyi. Ivubye imvura ntabwo ivuga ngo kubera ko hari hari abanyabyaha nigweyo, kubera ko bariya batanyemera nigweyo, kubera ko bariya batanyizera nigweyo. Haleluya, ariko mwene data hari ibintu bitari bya rusange. Oh, hari ibintu bitari bya rusange, ibyo nibyo nagiye gusobanura. Hari ibintu bitari bya rusange uzakira kubera kwizera Imana, kubera ko ukuri buyize birayisunika kubikora mu izina rya Yesu. Haleluya, Yesu nashimwe cyane. Reka dusome iki cyanditswe muri Mariko, Mariko ibice byawo bibiri, twumve uburyo kwizera gusunika Imana gukora. Ibice bibiri duhere ku murongo wa mbere. Yesu akiza ikirema gihetswe n'abantu bane. Nuko hahise ikoranabuhanga na ryo rwose rimwe rizaduteza ibibazo, dusigare tutazi ibyo tukora kandi byari byoroshye. Haleluya, Yesu nashimwe cyane. Ndabona nari nkanze birigendera. Nuko hahise iminsi asubira i Kaperinawumu, bimenyekana yuko ari mu nzu. Haleluya, amakuru aramenyekana, abantu amakuru barayamenya. Iyo hari ikintu cyabakiza, iyo hari umuntu wabafasha, ayo makuru barayamenya, ntabwo ushobora kuyoberwa. Ngo benshi bateranira aho buzura inzu, barenga no mu muryango. Nuko ababwira ijambo ry'Imana. Haza abantu bane bahetse ikirema, ariko babuze uko bakimwegereza, kuko abantu bahuzuye basambura hejuru y'inzu aharinganiye n'aho ari. Bamaze kuhapfumura bamumanuriramo ingobyi ihetswemo icyo kirema. Yesu abonye kwizera kwabo abwira ikirema ati, mwana wanjye, ibyaha byawe urabikijijwe. Haleluya, Yesu nashimwe cyane. Abagabo bane ngo bagize kwizera, barebye mwene wabo baravuga, rero uri kirema, umaze igihe uremaye, reka tugushyire Yesu, twamwumvise ko yaje ari mu mudugudu wacu, tumugushyire aragukiza. Haleluya, ibyo byonyine icyo ni ukwizera. Kuba baratekereje yuko bashobora kumushyira, ibyo byonyine ni ukwizera. Ibyo nibyo twavuze, uwo ni umurimo wo kwizera. Guhaguruka bakamutwara, guhaguruka bakamuheka, guhaguruka bakamujyana, uwo ni umurimo. Haleluya, ibyo nibyo twavuze muri Yakobo, yuko kwizera kutagira imirimo kuba gupfuye. Iyo niyo mirimo Bibiliya ibivuga. Ivuga yo kwizera nuko umuntu ahaguruka akavuga, njyewe ndagiye, ndamujyanye, ndabyizera ko ari bukire. Haleluya, baramujyana. Bagezeyo ngo bagezeyo basanga Mana yanjye huzuye, hakubise huzuye, ntabwo bafite n'ahantu binjirira, ntabwo bafite n'ukuntu bamugezayo. Ariko ngo barangije muri bo bunguka ubwenge, baravuga iyi nzu reka tuyijye hejuru tuyisambure. Inzu nk'ubu nka nyirayo yibajije iki byagenze gute, sinzi ukuntu byagenze, niba ngira ngo hari uyu rusaku ntibabashije kumva yuko barimo kuyisambura. Ariko barayisambuye, bamaze gukuraho amabati cyangwa se amategura, ibyo bakoreshaga simbizi, barangije ngo bamanura iki kirema, barakimanura bidentifiye neza ahantu Kristo yicaye, barakimanura na ya ngobyi. Yesu agiye kubona, abona ingobyi imugezeho irimo icyo kimuga kirema. Haleluya, iki kirema Yesu aravuga ngo, mwana wanjye, kwizera kwa bene wanyu. Haleluya, reka dusomemo umurongo wa kane, umurongo wa gatanu. Yesu abonye kwizera kwabo
abwira ikirema ati mwana wanjye ibyaha byawe urabibabariwe. Haleluya. Urumva Yesu abonye uyu mwana amwisa umwana we kubera yuko ari abantu bizeye bamuzanye. Kubera ko ari abantu bamwizeriye abonye iyo feva yo kwitwa umwana we wa Yesu. Abonye ifeva yo kwitwa umwana w'Imana. Haleluya. Amubwire uburyo bwo kwizera bushobora kuguhesha kwitwa amazina utitwaga. Haleluya. Uburyo bwo kwizera bushobora kuguhesha icyubahiro utarukwiye. Uburyo bwo kwizera bushobora kukwicaza ahantu utashoboraga kwicara. Uburyo bwo kwizera bushobora kuguhesha isura itari yo wari usanganywe. Bushobora kuguhesha kuba icyo utari cyo. Haleluya. Amubonye ngo aravuga mwana wanjye ibyaha byawe urabibabariwe. Uburyo bwo kwizera harimo kubabarirwa. Nibwo buryo navugaga bwo gutsinda icyaha. Nuko haba harimo kubabarirwa uko twizera Imana, uko wizera ya maraso ya Kristo, uko wizera amaraso yuko amaraho ibyaha. Kubera ko Bibiliya avuga ngo amaraso ya Kristo yamenwe kugira ngo amareho imirimo yose y'umwanzi. Haleluya. Uko wizera ya maraso ko yamaraho icyaha mu buzima bwawe, niko biri buze kuba. Biraza kuba bitewe n'uburyo ubyizera. Biraza gukorwa muri wowe bitewe n'uburyo ubyizera. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Rero ikigaragara nuko ubu buryo bwatumye Yesu amukiza nuko yavuze ngo Yesu abonye kwizera kwabo abwira ikirema. Haleluya. Kwizera kwabo bagabo bane gutuma avugana n'iki kirema, gutuma agikiza mu izina rya Yesu. Kubera iki? Kubera yuko hari abantu bizeye. Hari abantu bizeye. Kwizera mwene data, ushobora kwizera umunsi umwe bije bizanywe n'umwuka wera, bije bizanywe n'umwuka wera, atari ibyo wabwiwe n'umuntu, atari byo kopinga, bikazanwa n'umwuka wera. Umwuka wera akakwigisha, akakubwira, akaguha amayeri, akaguha ubwenge, akavuga kora iki ngiki, nugikora urabona gukugira neza kw'Imana. Ayo ya aho niho Imana ikora ibitangaza ku buzima bw'umuntu, abantu bagasigara batangira no kubikopera ngo bavuge ngo reka nabo babikore. Haleluya. Kandi ibyo ntago bikora. Ibyo ntago bikora mwene da. Ibyo ntago bikora twabyigishwa n'abantu batandukanye bakatubwira ubibye wabyanye no gucya utanze byanye no gucya yambwira ntago biri bukore udafite ikigusunitse kizwa kwizera. Buryo wabikoramo ubisunitswemo n'umuntu ubibwiwe n'abantu gutyo ntago biri buze gukora. Igikora nicyo umwuka w'Imana akubwiye aguhishuriye muri wowe, nicyo gikora mu buzima bwawe. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. N'ubu buryo tujya tuvuga ujya wumva rimwe n'umwe abantu basobanura iby'icyacumi ibijyanye n'iki. Imana ni mubuntu nzabigisha ibijyanye n'icyacumi. Haleluya. Uburyo bwo kugitanga. Kuko buriya abantu Bibiliya ivuga nimuzana ibyacumi n'amaturo muzabona umugisha. Mubingeragereshe muzabona umugisha. Abantu bashobora kubona umugisha w'Imana mu buryo bwo gutanga icyacumi ni abantu babibwirijwe n'umwuka wera. Ntabwo ari abantu babibwirijwe n'itorero, ntabwo ari abantu babibwirijwe n'umuntu uwo ari we wese, ntabwo ari abantu babibwirijwe na pasiteri. No. Pasiteri icyo afite agomba gukora ni ukubyigisha mu buryo bw'uburyo bw'Imana, bw'imikorere y'Imana. Haleluya. Ariko umuntu wabihishuriwe n'umwuka wera, akabishurwa n'umwuka wera, iyo abikoze Imana iva igakora ku buzima bwe. Umugisha uragwira, umugisha uba mwinshi, kubera ko Imana yacu ni Imana ivuga bikaba, ni Imana isezeranya bigasohora. Haleluya. Niyo mpamvu uba wumva abantu benshi barwana n'icyacumi nuko babikorera mu mategeko. Babikorera mu mategeko. Nintabikora mu itorero ry'iwacu bazampagarika, pasiteri azandeba nabi. Yamubwira nubikora gutyo, ubikora gutyo. Niyo mpamvu benshi mubikora ntibigire n'umusaruro mu buzima bwanyu. Ugatanga icyacumi ukagumya ukene, ugatanga icyacumi nta poromosiyo, ugatanga icyacumi na nuko ntabwo birimo fesi, ntabwo birimo kwizera, ntabwo birimo kwizera Imana mwene data. Reka mbwire mwene data, kwizera Imana ni igikorwa gikomeye, ni ikintu gikomeye cyane. Bituma Imana birayisunika, birayiprovoka, bituma Imana ikora ibintu bikomeye cyane. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Icyo ngicyo mbivugiye kubera mu buryo bwo kwizera, ntabwo ari ryo somo nari ngambiri, ariko Imana nimfasha ikampa ubuntu bwabyo nzakibigisha neza. Haleluya. Yesu ashimwe cyane.
Reka nsoreze hano. Reka nsoreze hano kwizera kuzana gutsinda ubwoba, kwiganyira no kwitotomba. Kwizera. Kwizera bizana gutsinda ubwoba, ibintu by'ubwoba, kwiganyira, kwitotomba, guhora uri mu buzima bwiganyira, butekereza ejo bizagenda gute, icyo cyanditswe kiri muri Matayo ibice bitandatu ariho dusoma. Yesu yakibwiraga abantu ababwira ibintu bijyanye no kwiganyira, ababwira kutiganyira. Haleluya. Ni ukuvuga iki? Nuvuga ko iyo umuntu yiganyira, iyo umuntu yitotomba, iyo umuntu avuga bene ayo magambo, uba umeze nk'umuntu utizera Imana. Ntabwo uba wizera Imana mu yandi magambo, ntabwo uba wumva Imana hari icyo ishoboye, ntabwo uba wumva Imana hari kugira neza kuri muri yo, ntabwo uba wumva Imana hari icyo yakora cyiza mu buzima bwawe. Niyo mpamvu umuntu yaba yiganyira. Yesu Kristo aravuga ku murongo uduhere ku murongo 25 bice bitandatu Matayo, avuga nicyo gitumye mbabwira nti nimukiganyire ngo mutekereze ubugingo, muti tuzarya iki cyangwa muti tuzanywa iki, nimwiganyire ngo mutekereze iby'umubiri wanyu ngo tuzambara iki, mbese ubugingo ntiburuta ibyo kurya, umubiri nturuta imyambaro. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Aya magambo ngira ngo mujye muyasoma kenshi, ariko reka dusimbuke tugere ku murongo wa 30 ariho tuza guhuriza n'uburyo bwo kwizera. Ariko Imana ubwo yambika ubwatsi bwo mu gasozi icyo buriho none ejo bukajugunywa mu muriro, ntizabura nizarushaho kubambika mwabafite kwizera gukemwe. Haleluya. Ntizarushaho kubambika mwabafite kwizera gukemwe. Nuvuga ko no mu buryo bw'imyambaro, reka mbwire mwene data, Imana idukunda mu buryo burenze, idufite imbabazi mu buryo burenze. N'Imana itekereza n'imyambaro tugomba kwambara, n'Imana itekereza n'ibyo dukeneye kurya, n'Imana ibyo bintu byose yabitekereza, irabizi, irabizi. Niyo mpamvu Yesu avuga ibyo ngibyo n'abapagani barabishaka. Haleluya. Ariko impamvu ituma, impamvu nyamukuru iri kuri uyu murongo wa 30, impamvu nyamukuru ituma abantu biganyira, ituma abantu bitotomba, ituma abantu babayeho muri ubwo buzima bavuga bibaza ejo uko bizagenda, uko bizamera, ni uko batizera Imana. Haleluya. Nuko kwizera Imana ntabwo kurimo. Mwemene data, wizeye Imana ntabwo wabura icyo wambara. Niba Imana yambika uburabyo, uburabyo burabya mu gitondo saa tatu izuba ryava ugatangira kubona buhonze, saa sita biba byarangiye. Kandi ngo ubwo burabyo Bibiliya ivuga ngo nago Salomo niwe ngo umuntu wambaraga neza. Ariko Mana yanjye, kuba ntarabonye Salomo ni igitangaza. Kubona ukuntu ngo yambaraga neza Salomo ngo niwe muntu wambaraga neza mu bantu babayeho bose. Haleluya. Yesu yashimwe cyane. Abanyamideli twirirwa twureba uyu munsi ngo nta n'umwe ushobora kwambara kugeza ha Salomo. Ariko ngo uyu Salomo nubwo yambaraga neza ngo ntago yigeze aruta ubwo burabyo bwo mu ishyamba, bwo mu gisambu. Ntago yigeze aburusha kuberwa, ntago yigeze aburusha gusa neza. Haleluya. Mwene data, Imana no mu myambarire yawe irabizi, irabitekereza. No kwambara kwawe biragutekereza, no kurya kwawe biragutekereza. So icyo ugomba gukora wowe ni ukwizera Imana. Hasi niyo mpamvu ku murongo wa 33 bavuga ngo ahubwo mubanze mushake ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo, nibwo ibyo byose muzabyongererwa. Haleluya. Mubanze mushake ubwami bw'Imana. Ubu buryo bwo gushaka ubwami bw'Imana nuko ubanza kwizera Imana. Kubera ko kugira ngo winjire mu bwami bw'Imana ugire ibyo ushakamo, iri somo nigeze kuryigisha, wumva udasobanukiwe neza ibyo gushaka ubwami bw'Imana, uze gukurikirana kuri iyi cano yacu, urabonaho iryo somo. Haleluya. Iryo somo ry'uburyo gushaka ubwami bw'Imana ni gute babushaka. Haleluya. Kuko buriya gushaka ubwami bw'Imana abantu batekereza yuko hari ahantu mbushake hari, nuko twizera Imana. Kubera ko Imana iri mu bwami bwayo. Iyo wamaze kuyizera, wizeye Kristo umwana wayo, winjizwa mu bwami, cyo gihe utangira kuba kumenya ibyo mu bwami. Niyo mpamvu Yesu yavuze ngo mwebweho mwahawe kumenya iby'ubwiru bw'ubwami bw'Imana. Nuko iyo umuntu ari muri Kristo, iyo umuntu ari kumwe na Kristo, aba ashobora kumenya ibyo mu bwami. Kandi iyo wageze mu bwami, ibintu byose biriyongera, ibindi bisigara inyongera. Haleluya. Rero wizera Imana kurushaho, kubera ko ukurushaho kwizera Imana niko ibintu birushaho kukwiyongeraho, niko ibintu birushaho kuza,
niko ibintu bishaho kuboneka. Haleluya mu buzima bwawe. Kubera ko uku kwizera niko gutuma Imana ikora. Gusunika Imana gukora. Rero turashoje shore janga ariko ndumva tutarangije isomo tuzarikomeza. Ni parti ya gatatu yacu ariko ndumva ridashize ndumva ritarangiye kuko kwizera ndashaka kugira ngo Imana yo mwijuru idufashe hanyuma twumve neza uburyo bwo kwizera hanyuma dusigare turi abantu batagiterwa ubwoba nibiteye ubwoba dusigare turi abantu batsinze ubwoba dusigare turi abantu batakiganyira dusigare turi abantu batakitotomba tuvuga ngo uko bimeze kose mu gitondo Imana irakora igitangaza. Haleluya. Erega impamvu umuntu nka Elisa agaraga agahanura nukubera kwizera Imana. Ndese yari yabonye ahantu biri buze kuva. Haleluya. Ubwo hano agakavuga ejo mu gitondo ibiciro bizaba bivuye ku isoko. Bizaba byamanutse buri muntu wese ashobora kugura. Haleluya. Nukubera iki? Ubwo buryo nukubera kwizera Imana. Nuko muri we kwizera Imana bituma ashobora kureba ibyo abandi batareba. Bishobora bituma yumva ibyo abandi batumva. Rero mwene data aho dusore janga umenye ngo kwizera Imana bishobora gutuma unareba n'ibyo abandi batareba. Bishobora gutuma wakira ibyo abandi batashobora. Ibintu bitangira kukwiyongeraho umunsi ku munsi uko bwije uko bukeye kubera ko Imana ni Imana yo kwizerwa kandi icyo yavuze iragikora. Turashoje Uwiteka abamugisha. Data mu izina rya Yesu turagushimiye mwami Imana yacu tuguha icyubahiro. Ubwo uyu mugoroba nanone tugushimiye ijambo ryawe. Ijambo ryawe ni ukuri, ijambo ryawe ni rizima. Rero turasenze ngo mu izina rya Yesu amatwi y'abaryumvise mwami Imana afunguke mu izina rya Yesu. Ndetse n'amaso yabo yo mu mwuka afunguke Uwiteka mu izina rya Yesu Kristo. Barusheho kukwizera. Barusheho kukwizera kugira ngo bakunezeze, barusheho kukwizera kugira ngo babone gukora kwawe, barushaho kukwizera kugira ngo agakize kabo gakomere muri bo, barushaho kukwizera Uwiteka mu izina rya Yesu kugira ngo ushobore gukora ibyo tumaze kuvuga byose mwami, ndetse n'ibyo tutavuze Uwiteka, kubera ko ushobora gukora cyane ibiruta ibyo twibwira n'ibyo dutekereza mwami, nkuko imbaraga zawe ziri zingana zidukorera mu mwami mu izina rya Yesu. Turagushimiye rero buri wese wadukurikiye nuzasubiramo agakurikira iyi video mami, uzamuha umugisha data twese mu ijuru, uzakora ibikomeye ku buzima bwabo, uzabagirire neza mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Uwiteka abagirire neza.